Nimugire amahoro abateze amatwi Rugigana Kiyonga mwese, kandi Imana ikomeze kubaha umugisha. Uyu munsi ngiye kubagezaho umugani wa Nyashya na Baba. Habayeho umugabo n'umugore bakagirana abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Umuhungu akitwa Baba, naho umukobwa akitwa Nyashya. Bukeye uwo mugabo aza gupfa, hashize iminsi na wa mugore arapfa. Abana basigara bonyine. Nyashya na Baba bajya mu ishyamba, bakajya batungwa no gutega utunyoni mu ishyamba. Umuhungu ashakira mushiki we akazu mu rutare. Umuhungu akajya ajya guhiga utunyoni, umukobwa agasigaraho. Umuhungu akaza nijoro, yaba atahutse akaririmba ati: "Nyashya ya Baba nyugururira, mwana wa mama nyugururira, nishe akajeje ntakawe nanjye, nishe agaturo ntakawe nanjye, nishe agafundi ntakawe nanjye, akanini karimo tuzakagabana." Mushiki we ati: "Baruka rukuta Baba yinjire." Urutare rukabaruka, akazana utunyoni bakarya. Umukobwa yaba afite agafu akarika bakarya. Bwacya mu gitondo igihe cyo mu bunyoni, musaza we akabaduka akajya guhiga utunyamaswa two kubatunga, akica agafundi, akica udukwavu, akica agakware. Bwakwira agataha, yagera kuri rwa rutare akaririmba ati: "Nyashya ya Baba nyugururira, mwana wa mama nyugururira, nishe akajeje ntakawe nanjye, nishe agafundi ntakawe nanjye, nishe agakwavu ntakawe nanjye, akanini karimo tuzakagabana." Nyashya ati: "Baruka rutare Baba yinjire." Urutare rukabaruka, musaza we akinjira, bagateka bakarya. Bwacya mu gitondo agasubira guhiga. Bukeye haza ikinyamaswa cyitwa Kizimu, cyumviriza ibyo Baba avuga aririmba. Umunsi umwe kigerageza kumwigana. Wa mukobwa ati: "Iryo jwi ko atari irya musaza wanjye, ubwo ninde?" Aricecekera. Cya gisimba kiragenda, ariko ntibyatinda kiza gushobora kwigana Baba. Umukobwa ati: "Baruka rutare Baba yinjire." Urutare rugakinguka, abona igipyisi kiraje, ati: "Ye data we, sogokuru ngo ukarangire utuyuzi tw'utudegede." Igisimba kiti: "Turakakudegeda mu nda. Sogokuru ngo ukarangire utuyuzi tw'impaza." "Yego mukaka wanjye." Wa mukobwa afata akungo akaranga utuyuzi, ati: "Rero sogokuru, urutaruka rujya hanze ni urwawe, urutaruka rujya mu mbere ni urwanjye, urujya mu rutara ni urwa musaza wanjye." Warupyisi iti: "Ndabyemeye." Warupyisi ubwo niyo cya gisimba bise Kizimu. Nuko akaranga za nzuzi, uruyuzi rumwe rurataruka rujya hanze. Nyashya ati: "Ngurwo urwawe ruragiye." Cya gipyisi kiruka kijya hanze. Wa mukobwa ati: "Fatana, rutare." Urutare rurafatana, umukobwa aguma aho, cya gipyisi kiragenda. Musaza we aza kuza nimugoroba, yongera guhamagara mushiki we uko asanzwe abigenza, undi araceceka, agira ubwoba, agira ngo ni cya gipyisi kije. Musaza we arongera arahamagara, mushiki we aza kumva ko ari we, abwira urutare ati: "Baruka baba yinjire." Urutare rurabaruka, baba arinjira, asanga Nyashya yagize ubwoba, ati: "Ni bite?" Undi ati: "Ndeka, aha haje ikinyamaswa kimpamagara nk'uko usanzwe umpamagara, maze nti: 'Baruka rutare, baba yinjire.' Urutare rurakinguka, mbona hinjiye igisimba. Ndakibwira nti: 'Sogokuru, ngo ukarangire utuyuzi tw'utudegede, ngo turakakudegeda mu nda, ngo ukarangire utuyuzi tw'impaza, ngo yego mukaka wanjye.' Ndakibwira nti: 'Urujya hanze ni urwawe, urujya mu rutara ni urwa musaza wanjye, urujya mu mbere ni urwanjye.' Noneho uruyuzi rugiye hanze, ndakibwira nti: 'Fata.' Cyirukiye hanze, mbwira urutare, rurafatana, kimbwira ko nikigaruka kizandya.'" Musaza we yirirwaho, yiriranwa icumu n'umuhoro, agira ngo nikigaruka akice, ariko cyari cyabumwirije, kimenya ko ahari, cyabumvirije, cyari cyabumvirije, kimenya ko ahari. Agitegereza iminsi 3, nticyaza. Inzara ibishe, ahinduka mushiki we ati: "Umenya ari ubwoba bwari bwakwishe." Nuko ajya guhiga utunyamaswa. Igihe atarahinguka, cya gipyisi kiragaruka, kirongera kigana baba. Umukobwa agira ngo ni musaza we, abwira urutare ngo rukinguke. Agiye kubona, abona hinjiye kandi cya kinyamaswa, ati: "Ntabwo ibyanjye birarangiye." Akibwiye ngo agikarangire utuyuzi, kiti: "Ntabwo nshaka." Gihera ko kiramurya. Musaza we aza kuza, asanga cya gipyisi cyariye mushiki we. Ahamagaye abura umwitaba, abwira urutare, rurakinguka, arinjira, acana mu ziko. Arabutswe mu rusenge rw'urutare ukuguru kwa mushiki we, akeka ko yahagiye kubera ubwoba, ariko akumva amaraso amutonyangira. Arashishoza, asanga ukuguru ari ukwa mushiki we cya gipyisi cyashigaje. Nuko arara aho, aryama ataryamye. Bucya ajya guhorera mushiki we. Amaherezo avumbura cya gipyisi. Agiye kucyica, kiti: "Banza uce aka gatoke ukuremo nyogosenge nariye, ca n'aka k'iburyo ukuremo so wanyu nariye." Ati: "Tema n'iki gikumwe ukuremo mushiki wawe." Baba abigenza atyo, agikuramo bene wabo, agitera icumu, aracyica, anyaga ibyo kwa cya gipyisi byose. Nuko araboneza, aritahira, ibyishimo ari byose. Si jye wahera hahera Warupyisi. Mugire amahoro y'Imana mwese abakurikira Rugigana Kiyonga Official. Mukore subscribe, like, share na comment, dukomeze kubana. Imana ibagirire neza mwese.